Akazi, iyi nzu si akazi, nibyo reka njye mbabwira ko nkunda Juno, sinzi impamvu None se Joye, basi njyewe noneho niyizi iwawe kuko numvisha urukundo rundembeje, sibyo? Njyewe nemenza kukwireba. Karabaye. Basi kubera icyo utabikunda. Ni ukuri. Karabaye, ni Joye, ni ukuri kw'Imana. Njye nje kukwirebera mu rugo, no mu rugo ndahageze, ndahamenye, nzanigarura ubutaha njyenyine. Ariko Joye, Joye, ubu uri mbabarira. kunsohora iwawe ko? Njye reka nkubwire, ibintu uba wakoze ntabwo ari byo. Ako baba Joye, se We. Joye ukuntu ari mwiza. Ako se Joye, kuki ujya ngo ni Njye ukubera iki? nakubujije kuvuga unkoraho. Hmm? Nakubujije kuvuga unkoraho. None se kugukoraho se bitwaye iki kandi? Babu, nyamara ibi bintu uba uri gukora ntabwo ari byo. Ariko babo, mba namubwije ukuri, kandi ukuri kwanjye ngomba kukuvuga. Ariko se Joye, ni ngombwa Joye, ngo dusore iwawe gutya? Ngo nasohoke. Joye. Joye, ni ukubera iki nkubwira ko ngukunda nonyine? Nese ni ukubera iki ngukunda ko? Si iwacu, ni ahantu nibera bisanzwe, si iwacu. Ariko nabo ntabwo bakwanga umuntu ugukunda. Bizwi. Basi bazana njye mbibibwire, basi wenda bo banyumva Kuki waje bakanabikundira. kubivugira kuri kamera? Kuki utaciye ku ruhande ngo ubwire baba? Joye, njye nari narakubuze, naraguhamagaye urankupa. Reka Joye. nkubwire impamvu njyewe yatumye nkora Nari cya naguhamagaye kiganiro. urankupa. Urumva, yarambwiye ngakunda Joyeuse, ngashaka kubonana na Joyeuse, ndavuga ngo utazanamugora, ndavuga ngo reka nguhamagare njyewe nkwisabire ikiganiro, twikoranire ikiganiro, ahubwo muzane mu kiganiro. Buretse nyine Joye, ngusobanure. ubu ni gutya wabikora Buretse nyine koko? ngusobanure. Basi wakubashye konje no kukwirebera no mu rugo, basi konje. Uba ngugire inama y'akagabo. Basi Urumva, aba ariyo inama gukomeza y'umugabo. kugukunda. Inama y'umugabo: genda utuze, icyawe ntaho kijya. Nimba Imana yaravuze ati Joye, Joye ni wowe wanjye. azaba umugore nyine, genda utuze, wumvire Imana. Ako se ko ntatuza kandi nkukunda, ndi kukureba nkabikubwira, ubu kuba ndi kukubwira ko ngukunda, basi wanjye mbese Upfukamye bwari. cyane ugasaba imbabazi. Upfukamye Upfukamye. naragupfukamye, sibyo? Nese wapfukamye? Amfukamira ntima. Basi reka Ujye mu ngupfukame. izina Basi reka rya ngupfukame Joye, basi reka Mu izina ngupfukame rya Joye, ngende nagupfukame, basi ngwino unyumve. Ariko Joye, kubera iki utagira Agupfukamire. Joye? Agupfukamire. Reba ahandi hantu umujyana cyangwa umushakira undi mukunzi, sibyo? Njye nshaka Joyeze, nta wundi nshaka. Njyewe Kandi njye mbwira murambikubwira ko undi ngukunze. Njye nshaka Joyeze, niwe nakunze. Bye, bye, Kandi ndamukunda bye, cyane. bye, ahubwo Njye kumbwira ngo nshakire undi ndikumva mukunzi, mu rugo baba, njye banjye. nakubwiye ngo uzanshakire. Mugende mutaneza ababyeyi bawe. Ariko se Joye, nuko icyo utanyumva, basi nzakora iki Joye? Nzakora Wagize se basi ikintu basi gira iki, basi Joye. Umva, Basi mbabarira. mugende, Nyemere ko man. aze Joye ko icyo ibi bintu aze Joye ko icyo utankunda Joye. koko. Nisoma ubu, Joye, nzakora iki kugira ngo nkunde mwana? Joye, urire wa kintu urebe. Joye, basi mbwira yuko unkunda bwari. Ukuntu ko wamubona wa kintu. Nese ubu ngubu Joye nzamukorera iki koko? Joye. Joye. Mwinginge basi. Ako se Joye, basi ni ukubera iki ibi bintu uri kubinywa? Basi mbabarira, mbwira ko unkunda basi rimwe, nubwo waba umbeshya. Akubwiye ko agukunda byonyine, ntari. Nubwo yambwira ko ankunda, basi wenda nkajya ntekereza yuko yanabimbwiye. Basi ese ubu Joyeze nuko nese ubu ngubu we ko Nta wundi muti, nta wundi musisi tujya utereta? Nta muntu nkunda uretse Joyeze, man. Sure? Joyeze njye ndamukunda cyane, ndamukunda, ariko sinzi impamvu ambabaza. Joye. Mangu mu Muyahudi official na mwenyewe made in Rwanda, Miss Ubushinwa, Papa Kibwe n'Imana Online TV, bagezeho ibiganiro bigiye bitandukanye. Nitwe twanyine dufite ubushobozi bwo kuba twakingura amarido mukabasha kwibonera ibintu byiza kandi bigiye bitandukanye. Ndi kumwe n'umuvandimwe bamwita Motari, yagaragaye mu mashusho ubwo mbere yabagaho duporopoza Joyeze, yansabye yuko bahura. Joyeze ntabwo bigeze bahura, barahuye ariko Joyeze ntabwo yigeze yumva icyifuzo cyiwe. Uyu mutipe rero yakomeje kumbwira ati: "Ntabwo nacika intege, ngewe ndagumya amatane kugira ngo icyo ushaka burya kirakuvuna, kiranakuruhira, uranakiruhira, niko biba bigomba kugenda." Arambwira ati: "Mbabarira bwa rimwe uzanshakire kwa Joyeze ngewe tujyane." Ubu tuvugana twageze kwa Joyeze. Njye ntabwo ari ubwa mbere maje, ngenda ari nsanzwe mazi. Ndashaka ngo tujye kwa Joyeze nk'uko yabinsabye uno mutipe, ubundi tugende turebe Joyeze. Noneho wenda wabona ubwa mbere byari zagara, ariko wenda ubu ngubu wenda hari igihe byakunda. Ufite icyizere, bro? Ah, mfite icyizere kubera yuko mukunda. Buriya iyo umuntu afitiye umuntu urukundo, agomba kwizera ko nawe agomba kumukunda. Ese kuki abagore n'abakobwa bose bari mu gihugu cy'u Rwanda, kuki wahisemo Joyeze? Ya, buriya umuntu agira umuntu wiwe akunda ku mutima. Njye nkunda Joyeze, nakora buri kimwe ku bwa Joyeze. Watangiye gukunda Joyeze ryari? Hashize nk'amezi 3 kuva yasohora ya ndirimbo Joyeze Mo Bebe, urayizi? Avuga ngo akunda Juno ni Yiririmbe twumve. Joyeze Ubwo Mo noneho Bebe. wishyiremo. Njyewe ndajya mvuga ko akunda Motari Gashuri. Sawa. Ya Joyeze Mo Bebe, ndajya niyikiriza. Nta kibazo. Joyeze Mo Bebe, karame uri mwiza shengewe, nanjye ndabizi, nyemerera nkuhe urukundo, niyo gahunda. Nkunda Bosco Motari, njye ndamukunda cyane Joyeuse man, nakora buri kimwe cyose ku bwa Joyeuse. Sure? Eh. None kuki Ndamukunda kuki pe. wafashe umwanzuro wo kumva ko tugomba kujya iwabo? Ya, Ugiye tugomba gutanga inkwano, ugiye kumusaba Oya, iwabo? tugiye kugenda tujye iwe, ngiye mwereke ko mukunda. Ubutaha ndamukunda, nabimubwiye gutya atanzi, wasanga yaragize ngo ndi umukarani cyangwa ngende umumotari. Mfite moto nshyashya ngiyi, iyi moto ni iyanjye, ntabwo mverisa. Joyeuse rero ngomba kumwereka yuko mfite na moto, nkamwereka n'urukundo mufitiye. Njye Joyeuse ndamukunda. Joyeuse uramukunda? Yego. Joyeuse rero, nituramuka tugiyeyo akabyanga, motari, reba uyu mwanya wanjye mba ndi kugenda ntakaza, mba nta kugira ngo ubonane na Joyeuse, bigomba kuzagenda gute? Njyewe uyu munsi nitaye ku mwanya wawe cyangwa iki kintu wakoresheje cyose, nubwo wanyaka 20,000 cyangwa 30,000, ndayaguha, njyewe ndayakwishyura, ariko unyingingire Joyeuse nkundi. Njyewe ayo None se, mafaranga njyewe se ndayaguha. natuma njyewe gukunda? Oya, kubera iki? Wowe ugomba kubingiramo. Njye wenda umbwire nkore igishoboka cyose, nubwo yaba 10,000 cyangwa 20 cyangwa 30, ndayaguha, ariko ubingiremo, njyewe umunyingingire, sibyo? Reka nkwereke rero ngere icyo nagufasha, Yewe. wa muvandimwe. Kandi waba ukoze Ukunda cyane kuko Joyeuse. ndamukunda cyane. Ukunda Joyeuse, nibyo, kuko uhora umpamagara cyane. Bro, utesha umutwe, bro. Arega buriya urukundo ruba rwansajije mwana, ndamukunda cyane kuko nsigaye ndyama nkanamurota. Sure? Ibyo nkubwira niko kuri, Joyeuse ndamukunda. None se Nanjye inzozi ndi motari, umufiteho, inzozi umufiteho ni izihe? Njye anyemereye nawe twahita dukora ubukwe, kuko njyewe mfite n'inzu n'inkwano ndazifite, njye yabyemeye nahita mugira umugore w'aka kanya nonaha. Wahita umugira umugore? Yego. Reka abantu badukurikira bataza kubona ko ari ibinyoma, tujye kwa Joyeuse, twinjire. Twagiye Nta kwa kibazo. Joyeuse. Nta kibazo. Motari rero, ino mikoro yifate ntaribe, sibyo? Ahangaha ni kwa Joyeuse, atuyemo hano, urumva hano twinjiye muri gate, sibyo? Ikigiye kubaho, kuramo ariko ingofero, ariko uragumya wambaye ibikasike. Oya, nambaye kasike nibwo yabona akazi Kuramo. nkora. Nkuremo, arabwirwa n'icyo akazi nkora ntaragirangije nayitiye, ariko meze gutya. Kwambara mu moto ntiyaza no kuyibona. Umva rero ukuntu ibintu bimeze, sibyo? Gutya ni sawa. Ntabwo Wenda. twakwinjirana, ndagira ngo kadukomange. Baba, munyingingira nkundi. Oya, aragukunda ndabizi, ariko ntabwo mbizi, ntabwo Ubingiremo. ndabihamya. Wowe ubingiremo. Ko ntabwo ngiye Wenda. nkundana nawe, nta nubwo ngiye Ariko mukunda. ni inshuti yiwe. Ndi inshuti ye, kuba ndi inshuti ye, ariko ntabwo ndi umutima we. Mubwire ko mfite moto nshyashya, ko ndi umwana mwiza, ko Oya, nitonda. ibikorwa birigaragaza, niba aragukunda aragomba kugukunda, sibyo? Ndashaka ko tugerageza bwa nyuma, sinzongera kuza mu biboro byawe bro, sibyo? Sawa. Reka nkwereke, twinjiranye cyangwa aje byaba ari fo. Reka mbanze mu guteretere numve ibyo akora. Ahubwo nibyo byiza. Wowe uragumye wicaye aho ngaho, si uvuge, wihishe aho Mbe ngaho. nihishe nk'aha Si ngaha. uvuge bro, umbabarire ntuvuge. Ntabwo mbona, cyangwa reka nihishe hano. Oya, aho yaba akubona wakintu, guma aho ngaho. Ninde uri gukomanga? Joye, bite, amakuru se? Wansuye ko wigize nabi, wirakaje. Nikoze. Meze bite se? Uri mu biki se? Gute uza mu rugo iwacu na kamera? Eh? Gute uza mu rugo na kamera? Oya, ntari ibisanzwe pe. Uje gukora iki? Nari nje kukureba. Kundebana na kamera Njyewe ndashaka se? ngo dukore ikiganiro. Nyine uje kundebana na kamera, kuki utabimbwiye? Nyine Eh? kugira ngo tubipange. Dupange ibikize? Kuraho Joye, kamera. wajya utanga ikiganiro. Please, kuraho Joye, wajya kamera. utanga ikiganiro. Please, kuraho kamera. Wambaye akagofero keza. Kuzana Wambaye ikiganiro. akagofero keza. We mbwira utugambo two turyoshye ryoshe. Kuzana kamera. Umwaka mushya, Joye. Umwaka mushya. Kuzana kamera mu rugo utabivuze, ubwo urumva aricyo cy'ingenzi. Joye, aho ndemeye ukunda Imana. Wambaye harya bita Bayita ishapure. Eh, ishapure. Nyine icyo nkubaza ko utari kugisubiza, kuzana kamera mu rugo hari abantu twabivuganyeho. Mere wawe urahari? Ndi kukubaza, kuzana kamera mu rugo tutabivuganyeho nibyo Joye, by'ingenzi. nakubeshye pe, urumva? Ni iki kikuzanye? Uretse navuze ngo Kuraho kamera, ibyo ushaka tuganire tubiganireho nyuma. Oya, ntabwo bari kuri kodinga. Ntabwo ari kuri kodinga, ni izina ry'Imana, ntabwo ari kuri kodi, ntabwo ari kuri kodi. Eh, oya. Kuraho kamera. Wari ugiye gukinga mwawe, ntabwo ari kuri kodinga bya seri. Nyine nayikureho kugira ngo mbone ko utari kuri kodinga. Iyi mikoro se ufite nivuga iki? Izo ziri byo bimwe byanjye nkoresha, igisa kirakora. Iyi kuva twakorana twe twayikoresha. Isuko. Nuko ye. Gusigaye uzi Mani, mikoro koko. Mbwira. Joy, warasirimutse, urasa neza kweli. Mbwira cyangwa mfunge nigendere. Joy, wabiretse. Ibiki? Wabiretse ko hari akantu nshaka kukubaza. Ni ukuvuga ngo wa mutipe umwe nigeze kuguhuza nawe w'umumotari ugukunda, urumva yari yambwiye ngo aragushaka, yambwiye ngo nkuzanire ubutumwa ngo kagukunda bya nyabyo biri sérieux. Joy, ni ukuri kwiba. Ngo ni Uko umuki? namubonye ni umumotari, niko akoze akora. None uyu munsi Ikomereze ntari. Uyu munsi hasohotse indirimbo ya Juno, urabura kuba ariyo uzi uri kumbwira cyangwa uri kumbaza ngo umumotari, ngo motari, ngo umusore, ngo iki? Joy, uriya musore aragukunda, ni izina ry'Imana. Reka. Basi mfukame, mfukame se ubibone. We wimfukamira, si ndi Imana. Basi nkora iki kugira ngo wemere ko uriya mutipe agukunda? Joy, uriya mutipe Gukunda aragukunda. umuntu bibaho, it's okay, si bibaho? None se kuba ukunda Cyangwa umuntu- nzamuzane iwanyu, azi iwanyu yiyerekane. Yiyereka abandi? Yiyerekane. Ariko ufite Mu ubusazi. Yiyerekane iwanyu. Yiyereke abandi. Aze hano yiyerekane, abikure inyuma ya kamera. Nibyo nanjye nahoze mubwira. Mubwire kuba uriya musore bigeze n'aho uza mu rugo ngo yagutumye, ntumbwire ikintu unshakira ngo yagutumye. Ubu ndabizi biri kuri kamera. Oya, ntabwo ari Waje ukavuga Juno indirimbo yiwe yasohotse, akaba aribyo tuganiraho. Ese Juno niwe uzahoza mu kanwa? Juno niwe uzahoza mu kanwa? Juno ntimuzabana, icyo ni icya mbere. Joyeuse, Juno uramufana, ntabwo mukundana, uri umufana we. Ndamukunda. Kandi uri umufana we. Ndamukunda. Menya utazi gutandukanya urukundo Oya, n'ubufana. ndamukunda, urukundo rundimo, ndamukunda. Joye, ntabwo uzi gutandukanya urukundo n'urw'umufana. Ese wamenya ute uriya musore kaze katamfana? Nawe ntabwo uzi gutandukanya urukundo n'ubufana. Uriya waragukunda kubera yuko yemera kubishyiramo n'amafaranga n'umwanya. Joye, uzi ko njyewe namugerageje nkamubwira ati kugira ngo Juno mu tagaswi. Ntabwo uri kureba iki? Eh? Ntese ndi kureba muri telefone yawe, ni ikibazo? Reka nkubwire. Nagize ngo ni Juno ugize ukwandikiye, nari ngiye guseka. Abaze kuki atanyandikira? Ngo ni bro wawe se? Mbwira mwana. Nese ushaka kumenya ibintu Umva byose? ukuntu ibintu bimeze, sibyo? Mbabarira, uriya mutipe tumuhamagare kuri telefoni, urumva, muguhe umuvugisha kuko Ikintu reka nk'uko yagutumye agufitiye ubutumwa, nanjye amarangamutima pe. mbikubwire. Agufitiye amarangamutima. Icyawe nawe Buretse kijya. muhamagare Joye. Icyawe ni ahantu kijya. Buretse Joye, Joye, buretse gato, Joye, buretse gato, mfasha ndakwinginze, uriya mutipe muhamagare muvugane byibuze. Hasi Byibuze tuvugane. muvugane. Tuvugane iki? Ese Joye, Uri kuri nta marangamutima ugira? Ntabwo ndi kuri recordinga. Uri kuri recording kubera Reba iki? telefone yanjye, ntabwo iri Kandi uri kuri recordingisha mikoro. Izi ntabwo zikora ariko. Nswi. Ni ukuri pe. Zicomekanye na kamera zidakora, ariko Mana yanjye, uriya muntu uri hariya ari guta igihe cyiwe areba muri kamera idakora. Niko wayi, kubera icyo uri kungendaho? Basi oya, ntabwo uri njyewe ndi kukugendaho. Kuri kungendaho. Joye, nta marangamutima ugira? Nose amarangamutima bivuze kuzamura urugo utambwiye? Hoya nyine, uriya mutipe wakweretse urukundo kagukunda, wamufashije ukamuha urukundo, basi ukamwumva. Niyo utanamuha urukundo da, si itegeko, ariko umwumva. Buri gihe ibi bintu bihora ubikora, babo, ibi Oya. bintu uhora ubikora, uhora ubikora. Ese Joye, umuntu azambwire ko agukunda N'ubushize tuziranye? warabikoze. Oya, umuntu azam Njyewe nyitangira gukunda John, nigeze mbona support wenda y'umunyamakuru wo kugenda mbwire nkunda Juno? Sinahereye kuri TikTok, sinayihereyeho mbivuga. Ubwo rero ngende mubwire, muha ubutumwa. Njyewe Mubwira kuri TikTok. Ariko ntabwo ari byo nshatse kuvuga. Njyewe icyo nshaka umwumwirire ati icyawe ntaho kijya. Nimba nzaba umugore, nzaba umugore we. Nimba nazaba umugore we, nzaba nyine ni Imana byose bigena. Joye, Urikumva? Joye, ntakubeshye pe, urumva uyu mutipe turi kumwe, reka aze byibuza gusuhuza. Ngwino hano umusuhuza, Joyeze. Joyeze. Aho neza Joye. Ariko Joye, basi wanansuhuje. Basi wamusuhuje, basi musuhuje Joye. Joye, amakuru? Ese Ariko Joye, kuba uri kunyiyaka ni We. ukubera iki? Ndeka. Joye afite akazi, Ariko Joye, afite inzu. ni uko Akazi ikinyanga ni ukubera iki? Iyi nzu si akazi, nibyo. Reka, reka, njye mbabwira ko nkunda Juno, sinzi impamvu None se Joye, basi njyewe noneho niyizi iwawe, kuko numvisha urukundo rundembeje, sibyo? Njyewe nemenza kukwiremba. Karabaye. Basi kubera icyo utabikunda. Ni ukuri. Karabaye, ni Joye, ni ukuri. ukuri kw'Imana Njye nje aragukunda. kukwirebera mu rugo, no mu rugo ndahageze, ndahamenye, nzanigarura ubutaha njyenyine. Ariko Joye, Joye, uba uri kunsohora iwawe ko. Njye reka nkubwire, ibintu uba wakoze ntabwo ari byo. Ako baba Joye, Joye ukuntu ari mwiza. Ako se Joye, kuki ujyanga ni Njye ukubera iki? nakubujije kuvuga unkoraho. Hmm? Nakubujije kuvuga unkoraho. None se kugukoraho se bitwaye iki kandi? Babu, nyamara ibi bintu uba uri gukora ntabwo ari byo. Ariko babo, mba namubwije ukuri, kandi ukuri kwanjye ngomba kukuvuga. Ariko se Joye, ni ngombwa Joye, ngo dusore iwawe gutya? Umuntu asohoka. Joye. Joye, ni ukubera icyo nkubwira ko ngukunda nonyine? Nese ni ukubera icyo ngukunda ko Si iwacu, ni ahantu nibera bisanzwe, si iwacu. Ariko nabo ntabwo bakwanga umuntu ugukunda. Bizwi. Basi bazane njye mbibibwire, basi wenda bo banyumva Kuki waje bakanabikunda. kubivugira kuri kamera? Kuki utaciye ku ruhande ngo ubwire baba? Joye, njye nari narakubuze, naraguhamagaye urankupa. Reka Joye, nkubwire impamvu njyewe yatumye nkora cya Naraguhamagara kiganiro. urankupa. Urumva, yarambwiye ngakunda Joyeuse, ngashaka kubonana na Joyeuse, ndavuga ngo utazanamugora, ndavuga ngo reka ngo uhamagare njyewe nkwisabire ikiganiro, twikoranire ikiganiro, ahubwo muzane mu kiganiro. Buretse nyine Joye, ubu ni ngusobanure. gutya wabikora Buretse nyine koko? ngusobanure. Basi wakubashye konje no kukwirebera no mu rugo, basi konje. Uba ngugire inama y'akagabo. Basi Urumva, aba ariyo inama gukomeza y'umugabo, kugukunda. inama y'umugabo: genda utuze, icyawe ntaho kijya. Nimba Imana yaravuze ati Joye, Joye ni wowe wanjye. azaba umugore nyine, genda utuze, wumvire Imana. Ako se ko ntatuza kandi nkukunda, ndi kukureba nkabikubwira, ubu kuba ndi kukubwira ko ngukunda, basi wanjye mbese Upfukamye bwari cyane ugasaba imbabazi. Upfukamye Joye, naragupfukamiye, sibyo? Nese wapfukamye? Amfukamira ndi Imana. Basi reka Wajye mu ngupfukame. izina Basi reka rya ngupfukame, Joye, basi Mu reka izina rya ngupfukame. Joye, ngende nagupfukamiye, basi ngwino nyuma. Joye, Joye, kubera icyo utagira inyuma. Agupfukamire. Joye, Agupfukamire. So Joye, nzamukora iki basi kugira ngo ankunde mwana? Ubu nzakora iki kugira ngo ankunde? Niko njye mbabaze, murampfukamira ndi Imana? Ariko Joye, Oya, reka ariko nkubaze. Joye, Ujya mu Basi reka rukundo, ujya nkubwire. ugenda ubwo ni Reka nkubwire, basi reka Mbese ubu nkubwire. ni Basi uburyarya ntega amatwi ngiye nkubwire. Joye, Yumva ntabwo ngiye ibyo uri nshaka kukubwira. Joye, basi ngiye ntega amatwi nkubwire. Mubayuretse. Reka manze nkubwire mu mwanya w'umunota umwe nkwisobanurire. Bwamwumve. Mu mwanya w'umunota umwe ngiye Basi nkwisobanurire, rimwe ryonyine nkwisobanurire, sibyo? Ibuka nawe ukuntu wirukankaga kuri Joyeze, njye reka mubwize ukuri, njye Ndacyamwiruka. ntakubeshya, sibyo? Joye, reka nkubwire, sibyo? Ndi wowe ntabwo nakabikoze. Njyewe ntakubeshya, ndagukunda n'umutima wanjye wose. Ikindi kandi, wenda njye ndi n'umumotari, dore njyewe mfite na moto nshyashya, sibyo? Ndabizi neza yuko nayitwara tukazajya tubaho. Ngenda gukunda, sibyo? Joye, ngenda gukunda, moto ni iyanjye, ntabwo mverisa. None se Wumvise? hari uwakubwiye ko nabuze uko mbaho? Ntabwo wabuze uko ubaho, ariko wambera umugore Ese Joye, mwiza, nta kuko nanjye muntu ndagukunda cyane. Ariko se njye namubwiye ngo Yego. nagenda tuzi, nanjye mfite uwo nkunda. Buri wese uwo ukunda akunda abandi, sibyo? Ariko Joye, ubu wowe wakubwira ngo tuze ureke gukunda Juno, watuza ukabyihorera bikakuvamo koko? Nyine ntibyamva. Nanjye rero nuko bimeze, nanjye sinatuza ngo mbishobore. Joye, basi nakoze buri kimwe cyose, nanapfukamye, basi nkora iki? Nkora iki basi? Njyewe reka basi kamusaba imbabazi, reka musaba imbabazi. Serious, niyo njya Ngenda gukunda, Joye. Niyo njya Joye, ngenda gukunda, kubera icyo utari kunyumva, Joye? Ukinze se? Joye, basi Njyewe ntabwo dushyingirana, ndi Imana sibyo? bapfa. Joye, ngenda gukunda, kandi sinzi n'ikintu gituma utankunda. Ari kukwereka. Mbese niki gituma utankunda basi? Oya. Basi mbwira ikintu gituma utankunda. Aka ni Joye, agasuzuguro. Joye, ngenda umumotari, naje kukwiyereka Aka ni uko ndi kose. agasuzuguro, ndapfukamirwa njye ndi Imana? Ari kukwereka. Icyubahiro nyine n'amarangamutima mba Wowe nkugomba. winkoraho, Basi jya uvuga nyumva. utankoraho. Akoze Joye. Ko babu, njyewe Iyi mpora si inshuro mbikubwira. ya mbere. Njyewe mva nkugira inama: genda wicare utuze. Njyewe nkunda Juno, wamenye kubera yuko nkunda Juno, uri kumva? Genda wicare hamwe, ushaka umuntu ugukunda bya nyabyo, apana ushaka urukundo rw'igipapirano. Joye, basi niba ufite Cyangwa- niba ukunda Juno, ngiye basi nkunda, unambwira ko unkunda byonyine. Nubwo waba umbeshya ukunda Juno, ungira uwa kabiri cyangwa uwa gatanu, ndabyemera, ariko ubwawe numva ijambo mu kanwa ryawe rivuga Kandi ko nkunda unkunda. Juno njyewe Basi nubwo wenda njyewe unambeshya. Wambwiye ko Ubwire ngo Joye, basi njyewe wambwiye ko unambeshye. ndi umufana wa Juno, sibyo? Si wambwiye? Yego. Nawe uba umufana wanjye rero. Ariko wowe uri umufana we ukanamukunda, kandi nanjye ndi umufana wawe nkanagukunda. Urakoze, reka bimere gutyo, ndamukunda nyine. Kandi Basi Nibiba nanjye ngombwa ambwira ko ko unkunda. Imana afite Basi. imihigo. Nibiba ngombwa ko Imana imuzana. None se Juno kuba mukundanirwa mwirukaho nk'uku? Ariko mwarabonanye, Joye. Wenda mwarabonanye, Reka yamaze nkubwire. kubikwemerera. Buriya reka Basi nanjye mbabwire. nyemerera. Uru ntabwo ari urukundo, ahubwo ni ubugoryi bwo kwirirwa wiruka ku muntu. Ushobora nushaka kunyita ikigoryi, ariko genda gukunda. Oya. Kuba mwirukaho si nikosa? Basi ko ngupfukamire, ngiye kuba ngukunda si ikosa? Njye byanjemo, ntabwo njye sinzi ukuntu byaje. Nakubwiye ngo kumfukamira. Simbishaka. Nese basi Simbikunda. basi mbeshya ko unkunda, ariko besi wenda. Nkubeshyera iki se? Nese uko ngukunda Ndinda nzabigenza kubeshya. gute? Joye, njye nzakora iki? Njye nkora iki? Ari wowe ndaza ahangaha ukanesha. Joye, waretse Uretse kudukingirana koko? Joye, waretse kudukingirana. Basi banze binyemerere, basi wenda ngende mbizi neza yuko Basi musohoke Joye, mugende mve no gutwara umugenzi ndemera, ndavuga ati basi wenda reka nze mbikubwire. Mwaje hano Njye ndi umumotari. mutambwiye, hano si iwanjye, hano si iwacu. Mwaje hano mutambwiye, mumbabare musohoke mugende, please. Joye. Babu, ibi bintu ntuzongere kubikora, ntabwo Nese ari Joye, byiza. ubu ni ukubera iki ibi Uretse bintu? gato. Joye, wambabare Reka basi ngire njyewe icyo ukanyumva mwibwirira bwa rimwe. njyewe. Njyewe nyumva bwa rimwe. Reka ngire icyo mwibwirira. Nanyumve Joye, bwa rimwe. Joye, Babu, wamumbwire basi akanyumva bwa rimwe. Uretse ariko wacecetse. Mumbwire anyumve bwa rimwe. Uretse wacecetse ariko. Joyeuse, uyu nguyu turasohoka akanirika akirirwa mpamagara nkamuboroka, agakoresha izindi nimero, garashaka ngo umuhuze na Joyeuse, arashaka ngo mwingingire Joyeuse, nawe tukazana ukankubita ishoti. None se njye nzakora None se njyewe nkora iki? Kuki muza hano mu rugo mutambwiye? Njyewe niwe Basi. wabimbwiye ngo ni mujyane Nimba ari wowe iwanyu. wabikubwiye, reba ahandi hantu mujyana cyangwa umushakire undi mukunzi, sibyo? Njye nshaka Joyeuse, nta wundi nshaka. Njyewe mbwira Kandi njye umuntu murabikubwira ko ushakira undi ngukunze. mukunzi. Njye nshaka Joyeuse, niwe nakunze. Bye, bye, Kandi ndamukunda bye, cyane. bye, ahubwo Njye kumbwira ngo nshakire undi ndikumva mukunzi, mu rugo baba, njye banjye. nakubwiye ngo uzanshakire. Mugende mutaneza ababyeyi bawe. Ariko se Joye, nuko icyo utanyumva, basi nzakora iki Joye? Nzakora Wagize se basi ikintu basi gira iki basi Joye. Umva, Basi mbabarira, mugende, nyemere ko man. aze Joye ko icyo ibi bintu aze Joye ko icyo utankunda Joye. koko. Misoma ubu Joye, nzakora iki kugira ngo nkunde mwana? Joye, urije wakintu urebe. Joye, basi mbwira yuko unkunda bwa rimwe. Ukuntu ko wamubona wakintu. Nese ubu ngubu Joye, nzamukorera iki koko? Joye. Joye. Mwinginge basi. Ako se Joye, basi ni ukubera iki ibi bintu uri kubinywa? Basi mbabarira, mbwira ko unkunda basi rimwe, nubwo waba umbeshya. Akubwiye ko agukunda byonyine ntari. Nubwo yambwira ko ankunda, basi wenda nkajya ntekereza yuko yanabimbwiye basi. Ese ubu Joyeze nuko nese ubu ngubu we ko Nta wundi muti, nta wundi musisi tujya utereta? Nta muntu nkunda uretse Joyeze, man. Sure? Joyeze njye ndamukunda cyane, ndamukunda, ariko sinzi impamvu ambabaza. Joye! Yanakinze. Joye! Umva rero umusa, kwa Joyeuse wabonye neza mikoro yanjye, sibyo? Kwa Joyeuse se wabonye? Basi mumbwire basi nkunde. Kwa Joyeuse se wahabonye? Nahabonye. Sigara aho ngaho, njyewe nigende. None se wabimfashijemo basi wenda ukamubwira? Nese njye ngufashe gukunda? Mubwire basi wenda ze wenda tunaganire. Hari icyo nakoze? Mubwira ze wenda Oya, tunaganire. mbwira icyo nakora. Mwagiye mureka mwana kugorana. Nese papa, Mbwira ikintu ubu- ntakoze. Nga basi mumbwire wenda ze tunavugane gakeya. Ah, genda. Wenda tuganire. Ariko se- Usanga iwabo se wabonye? Joye! Imana, waretse gukomanga ahantu abandi mwana. Nese ubwo ngubwo basi Ahubwo- basi mubwira aza nsezere, baba, basi mubwira aza nsezere wenda ubundi wenda. Wabimwibwiriye, ntabwo wabonye. Joye, basi waje ukansezera byonyine, Joye. Ariko se Joye, Mubwire nyine. Joye, basi mubwira aza nsezere byonyine. Yewe, ntabwo naguma muri ibi, sinaguma muri ibi ngibi ngewe rwose.